Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati, umuvugizi nzaboherereza aturutse kuri Data, Roho nyir'ukuri ukomoka kuri Data, naza azambera umugabo. Namwe rero muzambera abagabo, kuko twabanye kuva mu ntangiriro. Mbibabwiye ngira ngo ejo mudatsitara. Bazabaca mu masengero, ndetse n'igihe kirageze, maze uzabica wese azibwire ko yubashye Imana. Ibyo bazabibagirira babitewe n'uko batamenye Data, nanjye ntibamenye. Ibyo mbibabwiye ngira ngo igihe cyabyo nikigera muzibuke ko nababuriye. Sinabibabwiye ngitangira kuko twari kumwe. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, tugize amahirwe yo guhurira hamwe kugira ngo duhimbaze igitambo cy'Ukaristiya dushimira Imana. Igitambo cy'Ukaristiya ni ugushimira Imana. Turayishimira urukundo rwayo, turayishimira ingabire zayo, turayishimira mbere na mbere ko mu gitambo cy'Ukaristiya mu ijambo ryayo iduhumuriza. Nyagasani araduhumuriza mu ijambo rye, atwebereka yuko nta kintu na kimwe gikwiye kudutera ubwoba. Yesu Kristo mu ivanjiri ya none arabwira abigishwa be, cyane cyane intumwa ze, azibwira ibizababaho. Ati, si yanga Yesu ariko kandi ikanga nabi. Nibyo koko, intumwa ze zarabibonye kuko zaratotejwe. Yewe abenshi muri zo bahowe Imana bazira guhamya inkuru nziza ya Nyagasani Yesu Kristo. Bavandimwe rero, angaha tukumva yuko natwe Nyagasani atubwira ikintu gikomeye cyane. Igihe cyose twihatiye kumumenya, ntabwo bivuze yuko twitandukanyije n'ibitotezo cyangwa se aribwo tuba twageze ku mutsindo. Oya, ahubwo igihe cyose twihatira kumenya Imana, igihe cyose twihatira guhamya inkuru nziza ya Nyagasani Yesu Kristo, tujye tumenya yuko ari n'igihe cyo kurwana urugamba. Nyamara ntabwo turi twenyine. Niyo mpamvu aho ngaho riho Nyagasani aduhumuriza, nuko dufite Roho Mutagatifu. Dufite Roho Mutagatifu utuyobora. Roho Mutagatifu wayoboye intumwa za Yesu Kristo, natwe uyu munsi twaramuhawe, natwe aratuyobora igihe cyose. Muri iki gitambo cy'Ukaristiya ni umwanya mwiza wo gusaba Nyagasani kugira ngo aduhe Roho Mutagatifu we. Turi mu gihe cya Pasika, turitegura no guhimbaza umunsi mukuru wa Pentekoste. Niyo mpamvu dukwiye kuzirikana kuri Roho Mutagatifu kugira ngo twumve yuko ari Imana mbere na mbere, kandi twamuhawe kugira ngo atubere umuvugizi. Roho Mutagatifu rero niwe wiyoborera abamenye Yesu Kristo kandi bakiyemeza kumuhamya. Roho Mutagatifu niwe uduha gutsinda icyaha ndetse n'ibindi byose byaduca intege mu kumenya Imana. Wemeye kuyoborwa rero na Roho Mutagatifu, uwo nguwo atsinda isi. Bavandimwe, natwe intumwa za Yesu Kristo nizitubere urugero rwo gushira ubwoba. Natwe igihe cyose twihatire guhamya Nyagasani Yesu Kristo mu buzima bwacu nk'abakristo. Kugira ngo ubere Kristo umugabo cyangwa se umubere umuhamya, bisaba mbere na mbere nanone kubanza kumumenya. Nibyo atubwira mu ivanjiri, atubwira yuko mbere na mbere tugomba kubanza kubana nawe.
intumwa ze zabanye nawe maze nyuma yo kumumenya ndetse no kumubona mu izuka rye ziramuhamya kandi guhamya izuka byaziviriyemo umutsindo nk'uko Yesu Kristo nawe yatsinze bavandimwe rero twebwe twaba abahamya bizuka rya Nyagasani Yesu Kristo gute natwe mbere na mbere tubanze twitoze kubana nawe tubanze tumumenye bityo nyuma yo kumumenya nibwo tuzaba abahamya bizuka rye nibwo tuzaba abahamya be uyu munsi turabona urundi rugero rukomeye cyane ariko Paulo intumwa hari gihe rimwe na rimwe twiheba cyane cyane nk'urubyiruko tukiheba tuti ko ndi umunyabyaha ko ndi umunyantege nkeya ese nahamya Yesu Kristo gute ntushobora kugera nkaho Paulo yageze Paulo wa wundi watotezaga kiliziya Paulo wa wundi wicaga abamenye Yesu Kristo yarahindutse nyuma yo guhura na Yesu Kristo uyu munsi mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa turamwumva ukuntu akomeza guhamya inkuru nziza Yesu Kristo natwe turabagabo bo guhamya iyo nkuru nziza ya Nyagasani Yesu Kristo twiyemeza mbere na mbere kuva mu cyaha maze tugahura na Yesu Kristo Yesu Kristo rero yiteguye kuduhindura Yesu Kristo yiteguye kuduha imbaraga zo kurushaho kumuhamya igitambo cy'ukaristiya turamuhabwa kugira ngo atubere umugabo atubere imbaraga zidukomeza mu buzima bwacu bwa Gikristo bavandimwe murundi ruhande utamenye Imana utamenye Yesu Kristo niwe ukora ikibi nibyo Yesu Kristo atubwira mu ivanjili ati ibyo mbibabwiye ngira ngo igihe cyabyo nikigera muzibuke ko nababuriye ibyo bazabibagirira kandi babitewe nuko batamenye data nanjye nibamenye bafandimwe utamenye Yesu Kristo uwo nguwo akora ikibi muri iki gitambo cy'ukaristiya tusabe Yesu Kristo kumumenya Yesu Kristo yaratsinze natwe nitumumenya nitwihatira kumukurikiza natwe tuzatsinda nibyo azatubwira mu minsi iri imbere ati nimuhumure isi narayitsinze ijambo riduhumuriza nimuhumure isi narayitsinze natwe iri jambo riraduhumuriza by'umwihariko nk'urubyiruko riraduhumuriza hahandi hose twiheba igihe twumva yuko ubuzima bwanze Yesu Kristo araduhumuriza akakubwira ati ndagukunda nawe rero nkunda kandi ntacyo zigera umburana ni nabyo tuzirikana mu nsanganyamatsiko y'urubyiruko muri uyu mwaka tugira tuti rubyiruko mwishimire amizero mufite muri Kristo nahandi dukomora amizero ni muri Yesu Kristo erega naziriya ntumwa kuba zariyemeje kwamamaza inkuru nziza y'izuka kuba zarakomeye kuri Yesu Kristo nuko zari zimufitemo amizero natwe rero twihatire kugira amizero muri Nyagasani twaye kwiheba mu byo twahura nabyo byose mu buzima bwacu bwa buri munsi hari gihe tubura akazi hari gihe tubura amahoro hari gihe tubura ibyishimo hari gihe tubura icyerekezo cy'ubuzima bwacu Yesu Kristo araguhumuriza mu ijambo rye Yesu Kristo araguhumuriza mu gitambo cy'ukaristiya tumwakire rero muri ukaristiya ntagatifu igihe tumuhabwa tubwiye tuti Nyagasani Yesu nkeneye kubona urumuri muri wowe Nyagasani Yesu nkeneye kubona amizero muri wowe Nyagasani Yesu ndashaka kukumenya maze nkakumenyesha nabandi Pauli intumwa yaramumenye maze amumenyesha nabandi natwe rero natubere urugero rw'uko dushobora guhinduka kandi tugahindura nabandi tusabe Nyagasani muri iki gitambo cy'ukaristiya kuyoborwa na Roho Mutagatifu kuko ari we utumara ubwoba kuko ari we uduha imbaraga zo kurushaho kumubera abahamya Nyagasani Yesu nabane namwe